Ntukambwire chéri utangiye kuzana Wowe ibyo ufite ngibyo. akazi, ufite akazi, njye Iyo nta kazi. ngafite, njye nawe umugabo ni nde? Ariko ufite akazi. Njye nawe umugabo ni nde? Oya, niba amafaranga uyabuze, nta kuntu twakwibeta nyine tugakurikirana gahunda uko zimeze, njye nkigenda nkahita nkwihorera burundu, sinzanakwishyuza. Ubuzima bujura rero, ntabwo ndi bunywe iki cyayi. Ubu mbaye mama w'aka kanya. Mabuja, ntabwo ari byo. Hoya, buretse. Baduherukana cya gihe duhurira hahandi, sinamenye umukunzi. Gake. Nyine akantu ko kubaza kimwe nakubwiye cya gihe, warabyemeye cyangwa Chéri. Ese irindazi kuririye se? Turihangane rwose, nanjye nari meze nabi. None se ubu kuririye, ndagenda mbabwire ngo iki kandi baba bari? Chéri, tuzi, ariko nza kuri. Hello. Chéri, amakuru meza. Sha, nari nkukumbuye nyine pe. Ese umeze ute wowe? Nanjye ndaha, ariko nyine ni gake gake pe. Aha nese ntuzi ko erega n'aka kazi ntarimo karangora? Kamubwire rero chéri, ikibazo mfite, ubuzima turimo rwose ntabwo ari bwiza, ntabwo bunshimishije. Mabuja mfata nabi pe, mfata nabi. Nta kuntu twagira tukavugamo koko? Eh? Oya rwose, aransuzugura cyane kandi nta kuntu mba nagize pe, ntabwo abibaha pe, kandi nanjye muba namubashye. Nuko nyine akazi ni ukuguma kuri telefone, ukicara aha ukabara iminsi 30 ikagera nkaguhemba. Abakire baragowe. Oya, ntabwo ariyo mpamvu, ni uko nyine narangije. Ufite n'imbaraga zivuga ntanarangiza kukubwira. Ni mumbabarire rwose. Haguruka, niba ndi kuvuga jya uhagarara ariko. Mumbabarire rwose. Ibyo kukubabarira byo ntabyo, kuko umpa imbaraga nkaguha amafaranga. Gira ujye kungurira ayo mandazi kuriya 500 naguhaye, genda ujye kungurira amandazi abiri. Ese mabuja, rero ntabwo ndi bunywe iki cyayi. Ubu mbaye mama w'aka kanya. Mabuja, ntabwo ari byo. Hoya, buretse, ugomba umbarize mw'aka gace niba aba bakire bagenzi banjye bari kugura amandazi, eh? Umugabo wanjye ari gukererwa mu kazi ke. Umunsi naguhembye, uri kunyumva neza, uzayabare 3000 buri munsi, ujye urya irindazi mu cyumba cyawe, sibyo? Dore ko abantu uva hehe hajya? Muri ku Kamonyi. Ku Kamonyi, ntimushima. Oya, mabuja. Kuba nkuraza ukoga ukarya, ukeneye n'icyayi n'irindazi. Mabuja, nabyumva. Ihute unzanire irindazi, my dear, ihute unzanire amandazi. Nabyumvise, mabuja. Ihute. Nagiye, nagiye. Iyi karibu. Ah, mwiriwe neza. Uraho? Ah, mwaba mumeze neza? Tumeze neza urebye, nta kibazo. None mwari muzi yuko itariki y'ukwezi yageze y'umutekano? Umutekano harya? Ubwo umutekano wanyu warangaye? Aba ari 1000 cyonyine, ntabwo ari menshi. Muri aya masaha ko ntari mwinji? Ntayabo ase, ubwo wagerageje ukabona na makeya byibuze. Cyane, ntabwo njya nkunda ibintu byo kuzenguruka, arimo naba nayaguhaye pe. Ahubwo icyo uri bukore, ugiye kwihangana ugenda utayafite, ariko ejo nimugoroba amasaha 12 mvuye mu kazi wahaca ukayatora, azaba ahari. Uzaba uhari? Nzaba mpibereye. Ah, murakoze cyane. Sawa, nawe urakoze. Kandi mugire Yego kose, si imyaka myinshi. Mwana we, umeze neza? Yewe, ni gutya wabaye koko? Kanza n'agasebe. Umeze ute se? Cyameze neza. Ko wari watinze kubyuka sera? Nibwo mba nkihagera ubu ngubu. Ah, none rero ejo bundi nyine cyajya tuvugana, naje kugera muri gahunda nyinshi ndakererwa, sinabona ukuntu nza, ariko ubu narinje noneho. Naragutegereje ndakubura. None rero n'ibyago bisigaye biri muri iyi nzu rero, cya gihumbi nta kiki kirimo. Naragutegereje ndakubura, nanagikoresheje mu kanya. Eh, warakoresheje? Noneho ubu bivuze ngo nta kintu gito ufite? Nabyita ahubwo nta na make. Ariko se mfite agatekerezo rero noneho, ariko kakire neza. Ribe ibanga ryacu. Igitekerezo kijyanye n'umutekano se? Oya, niba amafaranga uyabuze, nta kuntu twakwibeta nyine tugakurikirana gahunda uko zimeze, njye nkigenda nkahita nkwihorera burundu, sinzanakwishyuza. Ntabwo ndi kumva ibyo uri gushaka kuvuga. Gute? Ariko wajyaga kwigira umwana, umuntu mukuru, hari ikintu utazi koko? Eh? Ubwo si ibyo ndi gutekereza n'ibyo uri kuvuga ubwo ngubwo? Oya, ukuntu bimeze, ikindi kukubwira ngo twinjire mu nzu, umpe, numara kumpa mpite isohoka nigendere, nkwihorere burundu, sinzakwishyuza. Nguhe? Umpe. Wibitekerezaho, hari ubwo ahari se? Umugabo wanjye se? Wibitekerezaho. Yaba adahari se we? Nyine wowe ni ukugira ngo urumva uwo mutekano, icyo gihumbi nawe uze ukemuza ibindi bibazo byose ufite. Reka mubwire, reka twinjire mu nzu maze twihute mu cyumba maze umpe. Aguha icyo wamuhirimbire we.